dukeneye amahoro muri afurika ku isi hose dukeneye amahoro dukeneye amahoro iyumvire uzaramba iyumvire karasira hosekuru nyagasani tabara abawe nyagasane hosekuru nyagasani tabara bose nyaga osekuru nyagasani ibuka bose nyagasani ekundoe aubeiwe kudoe arashovewe murakoze cyane abakora abakurikira ikiganiro mugoroba kuko twabibabwiye turi hamwe na komanda franco mutuye mu ngo kugira ngo tubagezeho amakuru yo mu karere k'iwacu karere ni ukuvuga akarere kibiyaga bigari akarere karimo kongo rwanda Burundi uganda tanzania n'ibindi bihugu bituranye mbanje kuramutsa nanone kugira ngo mbabashimire kuba iki kiganiro

kireba amakuru y'iki gihe mu karere kacu mu rwanda ndetse no hagati y'u rwanda n'ibihugu bidukikije baba umubano mwiza cyangwa umubi zaba ziriya ntambara u rwanda rwateje mu karere ingaruka zabyo ku banyarwanda no mu karere muri rusange niyo nsanganyamatsiko mugoroba nta bindi bindi turi buvugeho uretse ugezeho ugashaka ko abanyarwanda bumva neza wenda ayo mateka ukitwaza ukifashisha n'aya ahandi n'ibibera ahandi kandi inzikora byo bikurikirana cyane reka nawe ijambo uramutse abadukurikiye bose noneho dutangire twinjire mu mizi y'ikiganiro mu burokoze cyane nk'uko mubivuze reka rwose dusuhuze abakunzi ba la de gararake twongera dusuhuza abakunzi ba radiyo umwe dusuhuza abanyarwanda dusuhuza abo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda bo mu karere k'ibihagaragari ndetse n'aho bari hose ku isi twongere kandi dusuhuze cyane cyane bariya ziriya mirimbanyi za demokarasi ndetse n'uburenganzira bwa muntu cyane cyane barimo n'abariya abanyamakuru bafungiwe muri mageragere aho tuba tuvuga karasira nk'uko batangije indirimbo ye dusuka umubwiye tutikomera bwana karasira aho muri ku rugamba turabazirikana dusuhuze umuntu nka idamu njye ryamuguriza dusuhuze umuntu nka cyuma hasan umuvugizi wa rubanda ariko akaba aribyo yazize nkuko tubizi ko kariya gacupa kadakunda abantu bavugira abandi dusuhuze wavutewo umu wavutivi dusuhuze umuntu wibagiranye umuntu bita mushayidi ndeba mushayidi nawe umaze imyaka n'imyandiko muri iriya gereza n'abandi bose tuba tutavuze bafungiwe mu magereza ndetse no muri za sefu hawuze ahantu hagiye hatandukanye kuko nk'uko tubizi hari benshi bagiye baburirwa urengero barimo nk'umuntu nka nk'umusizi bahati kugeza umusoro tutazanaherereye aho bose tukaba tubazirikana aho imirimbo ziri iri aho ziri hose twongera tubwira abanyarwanda ko uko bizagenda kose nyagitugu nubwo agumya gutera ubwoba ariko ikigaragara cyo ni uko amaherezo y'inzira ni mu nzu kubera yuko iryo terabwoba ryiwe ntabwo rizahagarika imbaraga n'ubushake bw'abantu bifuza ko ibintu byahinduka mu mahoro muri kiriya gihugu cyacu murakoze ni niwe ukoze ndetse nk'uko bivuze koko nabanje nk'indirimbo yagasasira nabikoreye ubushake hari ubwo tukomeza kuguma muri akitirarite ariko tukibagirwa abantu bacu batuzize bazize ukuri bazize ko bakunda abanyarwanda kandi ko bakunda ukuri urabavuze hafi ya bose ndetse wowe ushyiraho n'umwihariko kabambara ko inshuti zacu zifunze zihohotera kubera ko zahohohotewe nyine habaye mu munyururu kigali n'ahandi ubafite inyuma yawe kuri ayo mafoto ntiwabavuga bose buri gihe ariko bigaragaza ko nyine wahoza ku mutima karasirarebo buriya ni intwari ikomeye cyane akenshi ntitumugarukaho ariko afite ubutwari bw'umwihariko kubera ko umusore yari akiri umusore mu by'ukuri atangira iriya ntambara ye yari akiri umusore ubanze gushyirwa ku ibere n'abamuhutoreye ababyeyi bakamubeshesha ibintu baticeka turaguhe iki ati ntibishoboke niba ubanze mu mbwirukuri ubanze mu mbwirukuri noneho mumbwira aho ababyeyi bangiye mwabajyanye kuko ntarabyiboneye cyangwa ababibonye barabibuze ababyeyi bangiye baragiye ntibagaruke kandi ubundi karasira yiyitaga umucikacumu noneho ndetse bigeze aho burakariwe umwuga urenze amaze kwirukankwa muri univerisite bamutangiye kumuhutira bamufunga bamutera inshinge bagira bate ahindura izina niho yahuriye na shyaka birinde izina ni ukuba rero ko hari abantu tugomba guhora tuvuga kuko ni semboru z'ibyo natwe turimo n'intambara niba nisemboru ni bukuri n'intambara turwana ahangaha ndagira ngo ndamutse bagenzi bacu duhuriye mu miryango inyuranye duhuriye mu mu ntambara no mu nkundura turimo zo kuvanaho kariya gatsiko ndavuga cyane cyane abo mashyaka mu miryango ya sosiyete z'igihugu dukorana aho muri arabibi rwanda burije birudazi abubatsi ibitekerezo by'abanyarwanda n'indi miryango yose dukorana maze rero franco umaze iminsi ubikurikirana mwaka wabaye umwaka w'ibikorwa byinshi mu rwanda bita mbese ibikorwa bitagira vare birenze agaciro icya mbere bakunze kuvuga muri iki gihe ni uko u rwanda rwabashije kwitorera perezida tiyambaje amahanga rukoresheje uburyo bwarwo perezida agatorwa neza mu mahoro mu mucyo hafi ijana ku ijana abanyarwanda bakishima bakamuherekeza n'agatimba eee ibyo bintu nagira ngo wenda abariho duhera tujya impinduka zo muri iyi minsi ishize mu gihugu cyacu buriya icyitwa itora rya perezida kiba gifite agaciro gakomeye cyane kuko agiye gukomeza kuyobora u rwanda mu myaka yishyiriyeho ndetse ashobora no kuzagumana igihe cyose mwari mbonye ukuntu ejo nkunda ajya kurahira mwabonye siremone zari zihari wagirango ngo ni ibintu byari bikomeye cyane nubwo haje abanyafurika gusa nabwo yatoranyije abaturanyi haje surumu wenyine perezida wa Tanzania ariko burya icyo bisobanuye ikindi sesengura rero itora rya perezida uko yatowe turabizi twese ahubwo wenda tuvuge ku ngaruka ingaruka zabyo ku banyarwanda no ku bihugu by'abaturanyi no ku mahanga muri rusange reka nguhe ijambo tange isesengura ryawe tange ubyumva ariko wenda niba ufite nimakuru y'ahandi ehh bamuvuzeho babivuzeho nabyo bitubwira bitubwire abakurikiye ikiganiro cyacu rurakoze cyane murakoze cyane mbere ko ntangira hari umuntu uzi dukunda kwibagirwa cyane kandi bimurimbanye nawe uri muri mageragere umuntu bita rashidi hakuzimana niba ntibeshye ni umuntu nawe tutajya dukunda kwibuka ariko murabizi neza ko nawe burya ngo mu mubyo azira azira ngo yarashatse kunga umuntu bita kagame nabizi mu muri cya gihe cyabo barimo bahirikana tujye tumwibuka rero nawe n’umuntu w'intwari kandi wiyemeje gutanga ikiguzi ikiguzi twese turabizi ko kuba hariya muri mageragere atari ibintu by'imikino ariko kubw'urukundi afitiye igihe ukaba yaremeye nawe vuga ati nzemera nzira ijambo navuzeho kugira ngo nzare ntiganwe bari uti ku bijyanye n'amatora amatora twese twarayabonye twarakurikiranye nk'ibisanzwe burya ntabwo tujya gushaka amagambo kure turashakira hafi muri iriya guverinoma yiwe muri aba bayobozi biwe niba wibuka umuntu bita vode ntibigeze kutubwira ati tibyamatora ahari amuzayibwira abandi ati si ubundi ufashe umuntu ukamutsikamiruka amunega ijosi iyo uzanye igipapuro cy'itora ukamureka aho atera igikumwe ni aho ngaho ati kindi se ubundi mucakara adatoye se yatora nde ibi ubona rwose njya mvuga ngo burya ivode muzamugaye ikindi ariko ku magambo akwiriye kariya gatsiko rwose yari yadusigiye ukabona ko ari ibintu byagize impakiti ikomeye cyane ibira byose yakoze yabikoze arwana na kominotente nasiyonali n'abandi bafatanyabikorwa bose turabizi neza ko kino gihugu cyacu ari igihugu kibayeho ku bw'imfashanyo kuko tubizi neza twese ko nka mirongo itandatu na gatanu by’ingengo y'imari amafaranga yifashishwa na leta ava muri iriya miryango yose cyangwa mu bihugu ntera ubwo wibuka neza ubwo umuntu bita burinkoni yazaga i kigali murabyibuka neza ko yaje afite kuri ajenda yiwe ibintu bigera kuri bine aho bamusabaga kuvana ingabo ze muri kongo bakamusaba gufungura umuntu bita paul sesabagina bakamusaba gufungura urubuga rwa politiki ndetse no gufungura imfungwa za politiki kabona ko mu by'ukuri iki kintu kijyanye politiki umugabo yanze urufungura kuko tubizi neza ko yangiye umuntu bita victoire Ingabire ko yandikishije ishyaka rye kugira ngo abe yaba umukandida akangira na diane rwigara nawe ahubwo akagenda agashaka babandi umuntu yabaye mpayimana philippe aho araza buri munsi ngo amuherekeze mu matora twese tuzi neza ko abarimo gucunga amarima gusa nta matora aba ahari ibi bikaba ari ikintu cyagaragayemo nk'umuntu bita paul kagame mu by'ukuri yari mu mukino we wenyine yari mu irushanwa ryawe wenyine aho wari usifura yagaruka akaza agashyira umupira muri santire ngo atsinze igitego bigaragara ko mu by'ukuri uretse kwangiza umwanya w'abanyarwanda no ku fush ubusa amafaranga nta kindi bakoze kuko mu by'ukuri ibizavamo twari tubizi kuko naho i byarateguriwitwari tuhazi nayo bagombaga kwiha twari tuyazi nta kintu kitari gisanzwemo ku buryo kuvuga ngo dukore analize ku matoro uko byagenze ikintu ni kimwe gusa batesheje ba abanyarwanda umwanya bapfusha ubusa n'amafaranga ariko byumvikana hababyungukiramo kuko bababategure abiriyabo bayibonamo amafaranga menshi cyane ariko nko bizi kaba baranyunyuja abanyarwanda kugira ngo byose biri kubera ko abafatanyabikorwa babo bakera kera kubera ko atubahirije ibyo bamusabaga ntacyo bamufashijemo ahubwo arahindukiye azakunyunyuza rwanda aho twese tuzi ko ngo buri mirenge yagiye isabwe hafi miliyoni mirongo inani byumvikana ko rero ko uku kwiyamamaza kwiwe no gutorwa kwiwe uretse kuba kwarasize gukenesheje bamwe mu banyarwanda haba mu buryo bw'amafaranga ndetse no mu buryo bw'umwanya batakaje ngo barimo barakampininga cyangwa baramamaza umukandida wigize umwami wiyimbitse reka buriya nuko abanyarwanda tubari kurikirana umuntu bita paul kagame yarangije kwimika ni umwami uganje ibindi wihishe muri repubulika ibindi byose baba bakora gusa ni ugutesha umwanya abanyarwanda ndumva tutabitindaho cyane ahubwo twareba tuti ntizingaruka bizatera kubera yuko kugumya kunangira kwiwe kudafungura urubuga rwa politike nkeka ko mu minsi iri imbere tuzabona ko hari ingaruka bizagira kubera ko nk'uko mwamusomye uribuka mu gusoza kwiyamamaza kwiwe aho yagiye guhurira n'abanyamakuru kuri ahantu bafite ngo urwibutso rw'indake yiwe hari yazamure indi mubibuka neza ko yagize gutya akifatira kugahanga umuntu bita ingabire aho yamwiyitaga ngo ni ka kagore ngo kavuka ko umwana w'umujenosideri ngo mahanga abeshya ko azaba perezida ati hano ntibishoboka atahubwo azarangira nabi birya byose turabizi neza nk'umuntu bita paul kagame ageze kure niba ayo mahanga amubwira ati wa mugabo we ushatse ugomba kuvaho akajyaho ingabire cyangwa ukamuburenganzira akiyamamaza abanyarwanda mugira icyizere bakamutora ugasanga byamuteje umutwe kuriya biba bikwereka igipimo uriya mugabo agezeho cyo kuba agirira ubwoba uwo ari we wese washaka kumucara injinga cyangwa guhangana nawe nkuko twabibonye mu bihe byahise none se umuntu watinye barafinda agahitamo kumujyana indera kumuterera biba bishimye ngo bagire umushashi ku ngufu kubera ko yumvishije ko umuntu bitabara fimba yazanye impamvu magana abiri ngo z'uburyohe ariko impamvu ya mbere ikaba yaravuga ngo iti kubera iki ko ubutaka gakondo ari umurage y'abanyarwanda kuki kiba bakagombye gusoresha ikibuvamo ikiraro cyagiteye ubwoba cyane muri kiriya gihugu twese turabizi ko ikintu cyitwa ubutaka efuperi n'ikigambere kugenda icyambura abanyarwanda muri ya gahunda yabo yo gushyiraho imisoro y'umurengera ko burya niba ugiye gusoresha ubutaka kuri metero kare ubizi neza ko aho hantu hatava n'umufuka w'ibishyimbo ukabasoresha kuri metero kare nta kindi ushaka no nuko ubizi neza ko mu myaka icumi uwo muturage utazashobora kugusorera ya leta ya efuperi zazikaba utwarira ubusa aya niyo mpamvu rimwe na rimwe mujya mubona hari aho bagera babona nta kuntu babigenza bakitwaza nk'amanegeka bakaba bahatwarira ubusa twagiye tubibona ahantu henshi cyane hatandukanye aho nko muri za kangondo bagiye batangiye bagiye kubaha umushoramari amafaranga akanatangwa ariko bariho mu gatsiko bakakubita iposhi cyane cyane ko twumvaga ko umuntu bita muka kagame bafatanyije n'abandi bashoramari bari bari mu kintu gishyigikiwe n'uriya mwongereza wahoze ari prime minisitiri sitonacida keka aribo bashaka kugira ngo bakore ibyo bikorwa byo kuba bakuye egisitendi ingani rya girini hezi yabo ikavamo univerisite hari ibintu byinshi cyane byagumye n'amazu maremare bagomba kuzahubaka ibintu bitangira bagomba kwimura abantu bana babariye n'amafaranga ahari ariko bigeze mo hagati mu nyagatugati ahubwo murahava ku ngufu nta n'icyo tubahaye mu manegeka ubu ni ubugomero ni uburyo bwo gutwara ibya rubanda witwaje ibiza ariho umuntu bita barafinda yabyise ngo ibiza muntu ntago bavanwe hariya nuko ari ibiza ahubwo ibiza muntu bavugaga ni fpr ya paul kagame ubona ko yitwaza amategeko cyangwa ikitwaza ibyo biza bakabyihisha inyuma ariko bashaka gutwara ubutaka cyangwa se ibikorwa bya rubanda ibingibi akaba ari ibintu twagombye kujyagukurikira kandi abaturage bagumya kugenda bavuga mu mpande zose turabizi abantu benshi cyane bagiye basengerwa ntibishyurwe haba za kangondo bamwe baranafunzwe hariya ku murindi abantu babizi harasemuye za gatsatara hari abantu benshi cyane bagiye basenyera abantu bakagombye kubishyura abantu bavuze kwa bya mpanake barabizi iyo umuhanda wanyuraga mu butaka bwawe mu nzu yawe byabaga waba ugukize harishyurwaga ku buryo bugaragara abagabo rero iyo bagiye kuhanyuza ibikorwa by'iterambere bo barareba niba bagira imana yaba ari hafi y'igishanga batugomotuye mu manegeka bakaba batwariye ubusa ariko ugasanga aho batwaye nta kibazo bafite kuko hepfo yaho hari ama etaje ahubatse mu gishanga ku byaragaraga muri kangondo ko ariko byari bimeze izi zose akaba ari uburyo bukoreshwa n'iriya leta ya kigali kandi ubona ko ari ibintu bigambiriwe mu kwirukana abanyarwanda muri gakondo yabo iyo ari byo bingarure inyuma kenshi na kenshi wenda igihe abanyarwanda harimo byabifobagane cyane cyane yuko noneho yabona irindi zina babaye indindagizi kuri uriya mugabo rwose muzamugaye ikindi kubonera amazina bariya badepite n'abasenateri n'abandi bose bakorana biramworohera cyane noneho ntabwo bakiri bipfumva afu ntabwo bakiri ubu ngo yabise ngo ni indindagire ni byo jya mvuga ngo amateka abana bazavuka hari hari amateka hari ibintu baziga ko uyu munyagitugu babeshye umuntu bita yuhi mazi mpaka uyu nguyu wenda abona igipimo cy'ibisazo afite birenze kubera yuko ntawe utayibona ko nta muntu muzima ushobora gutiruka gutuka abo yuburana nabo ngo ni n'indindagire kandi ugakoma mu mashyi ngo ni wowe ni wowe ni wowe ibi byose ntibakeka ko turibuze kubona umwanya kugira ngo tubyinjiramo reka mbe mpagarikiye hano ni hawe aho nibyo koko abanyarwanda bose ubu aho kubi baba bararindagiye niko bita ariko ngewe haratitude nabonye imbere y'amatora yarakaze atuka abana bifobagane iki ngiki ariko ageze muri kampani y'amatora aba mu ntujanti abanyarwanda baba abana beza agatuka abo muri oposiyo gusa agatuka n'amahanga ariko abanyarwanda asaba kumutora cyangwa kumuherekeza nyine bamwambitse agatimba akababwira ko ari beza ko ari intwari abanyarwanda ari abantu bihagazeho kandi bifashije amatora ararangiye arimitswe ntarongera atangira gutuka abanyarwanda aho naho ho byerekana ko atababwira ntabwo ari igicucu nk'uko bangomba cyeka ni umunyamahere imbere arabatuka akabandagaza akabatera ubwoba kugira ngo bamutore nyine bataruhanyije ariko amatora yarangira akagaruka muri ibi nibi ibi ni icyo kintu koko urabivuze ni ukuri kagame azi guhimba amagambo amagambo yose akomeretsa abanyarwanda aba yayabonye kare aba yayabonye kare abanyarwanda ubwabo nabo bakayafata natwe twese tukayakoresha ugasanga twabaye indi koko amatora rero ararangiye ndetse hari abavuga ko na na za tureve twa duhangi agahenge nako gahenge yari yasabye na congo kugira ngo ngo isi ibe yibagiwe kumureba cyane bavuge bati ari mu mahoro ndetse n'abantu yatumiraga hirya no hino kugira ngo bazaze mu irahira rye bazaze bavuga bati amahoro yagarutse mu karere turagera kuri icyo cyapa cy'amahoro mu karere ariko ni ukubakwa sitarategi ngo kagame yakoresheje ati ntimutuke amahanga abanyekongo mubaritse twerekane ko dushaka amahoro noneho abashoboraga kwanga kuza mu ndahiro yanjye babonereho bazaza kubera ko tuzaba twazanye amahoro mu karere nyuma rero twabonye biriya byo gufunga za kiliziya amasengero cyane ikintu gikomeye cyane kandi nzi ko uwagitanzaho ikiganiro cyangwa ibiganiro watubwira ubwawe gufunga amasengero na za Kiliziya kuko birakomeye hari abavuga bati ndetse hitireri nawe yari yabigenje kuriya akimara gutorwa yibasiye kiriziya yabanje kiziya z'abayahudi kubo yarabangaga byari bizwi ariko nyuma yageze aho kubera ko kiziya zitashaka kubyibasira abayahudi nazo noneho aratangira arazifunga arabafunga ndetse na nyuma yaho harabishwe ifungwa ry'amasengero usanga hari aho bihuriye no kuba yaratowe hafi ijana ku ijana cyangwa ibyo aribyo byose yari yarabiteganyije bitewe n'iki hano murabona harimo ibintu bigera kuri bitatu hari ubwo butumwa butangirwa muri ziriya nsengero ikindi cya kabiri kuba kontrola ikindi cya gatatu hari n'amafaranga arimo umuntu bita paul kagame ni umuntu ukunda kuba agira n'ishyari ryinshi bamwe mu ba bishopu n'aba pasiteri ko hari abihaye kugura imodoka nk'ize kugura ya marange uva nka we ku mutima we avuga ati ntimwishyure imisoro uba byumvise ko atanihishira byibuze ngo abinyuze abiharire ababigenewe yahise ku karubanda avuga ati ayo mafaranga baba tuzajya tuyagabana bikwereka ko hari nk'ibintu bitatu hari ibintu dushobora gukontorora na mesaje zihatangirwamo n'amafaranga avamo ku kubwe n'uwumva yagashinze irindi dini rishyashya rya kagame na Fpr abaturage bakajya bariramya noneho ayo mafaranga akajya aza ariko ibi byose nabyo bikagaruka byerekana ko umugabo arimo atekereza ko mu minsi iri imbere ashobora kuzahura n'ubukene kuko bigaragara ko mu kugumya kwanga gufungura urubuga rwa politiki azahura n'ikibazo cy'imfashanyo zishobora kuzahagurikwa akaba ari we mubashakisha ahantu hose rero yazavana agafaranga nandi azakavanwe uretse kubanza agakanga bariya bose yarangiza akajya ababwira ati ayo mwabonye mugomba kujya muzana tukayagabana kuko yari abyivugiye ahubwo hano ni uwo bavugunze isi niyo ngo ayo batura ngo bazajya bayagabana bivuga ko nawe umudi buri dini ryose rizagira umudi ya konti wa fpr uzajya ujya muri ka gaso kureba amafaranga yatanzwemo ibi nabyo niyo ntubwira ngo umugabo nta kwiha kwihagufunga izi nsengero murabyibuka ko hari byinshi byagiye bivugwa nuko abantu batabivuga buriya uhereye no ku za bisi ntwara bo muri Kiliziya kizigaturuka bigeze gushaka umugezi wo gutumwa akanabafunga nyuma yaho rumwino minsi ubonaga ko no muri aya madini nzaduka yinjijwe na fpr muri gahunda yo gushaka gusenya Kiliziya gatulika nubwo yamunaniye mwabonye ko ayo madini yose mwabonye n'inzaduka yaje nyuma ya fpr ije muri gahunda ko hari ugusenya kiriziya gatulika n'abariya Abaporoso bari bahasanzwe ibyo byose twari tubizi ko bagira ngo ibya kera byose bise n'ibise birangana uzwi ko batabigezeho ibi byose ukaba byaraje bikurikiye imyaka ingahe ishize aho yibasiye kiliziya turi avuga ko abajya gusenga ikibeho ngo bajya gusenga ngo kuramya ubukene ariko ntabwo ashobora kugira twavuga ko atazi ko hari ikibeho hatangiye ubutumwa bukomeye habaye n'amabonekerwa menshi cyane ndetse na vatika ihemera hari mu murage wa vatika ko habereye ibitangaza habonekewe abakobwa bagera kuri bangahe hariko biriya bintu byakiriyeho byo tukaba tubizi impamvu bakubona ahantu utera ikibazo nkuko ari ahantu hari popira kandi harangije kwinjira mu murage w'ahantu hasurwa mu rwego rwa kiliziya gatolika ariko hakaba hanihariye mu rwego rwo gushaka gusisibanya ibimenyetso twese nkuko tubizi tukaba tubizi neza ko hariya ikibeho habereye amahano menshi cyane uretse jenoside yakorewe abatutsi muri iya kiliziya y'ikibeho hari n'ubwicanyi bwakorewe abahutu hariya bwakozwe n'uriya ibingira aho bavuga ko bagera ku bihumbi cumi n'umunani bahaguye ariko n'abaharokotse bagiye bicirwa mu nzira barimo bataha harimo abagiye kujugunywa muri za nyungwe bagatwikirwayo ibi byose ni ibintu biri biri dokimante cyane cyane ku bindi barazavuga bati basitererebize inkungu yavuze ko ari magana atatu ariko ntiko nabi zamugaruka twese turabizi neza ko bahinduraga ibihumbi cumi n'umunani cyane cyane ko muri shive z'abasirikare ba ositarariya bari mu ngabo z'amahoro zari mu rwanda bafite ama amayividensi cyangwa ibimenyetso byaba amafoto byaba amavidewo kubera ko ibingira na siriya nkambi nibo bari bahari nibo bakoze ubutabazi bw'ibanze ni nabo banahambishije iriya mirambo yose muri fosikomeyi ibi byose bikaba bifite ibimenyetso abo uzajya babishaka in bajya babitubaza usibye ko nabonye noneho no muri misi yo muri australia ubu ushobora kujya kubireba birahari byo ntabwo bikiri ibanga kuko ariyo mpamvu rero ubona ko nta kibeho kuyishyiramo harimo ibintu aha nini ni mu rwego rwo gusibanganya biriya bimenyetso kandi mujye mwibuka ko ikibeho ubona abantu bayigana cyane tukaba tunabizi ko ari naho hanavuka umuntu bita mutagatifiki mihigo. ni wahariya nkuko twese tubizi abaturage bose babizi mu kizito yavukiye muri biriya bice ababyeyi biwe ko papa wiwe yayoboraga korali ya hariya ikibeho mama wiwe nawe yari imwe we kurari ku buryo rero kubona abaturage nk'ibihumbi ijana bari hariya haba harimo na gahunda yo kwibuka umuntu bita kizito mihigo kuko indirimbo ziwe mu gihe kirekire cyane zahatangiye ubutumwa bukomeye butazigira busibangana ibi byose bigenda bituma umunyagituwa ikibazo ahabwa ikintu cyaje kuntangaza cyane ni uko mu minsi itarenze itatu gusa ine amaze kuvuga ko amadini rwose agomba kuyahagarika n'ibiki byose tukaba twara abanyabaturage barenga ibihumbi mirongo itandatu na bitanu bari bagiye ku munsi wa asomisiyo mu mwara ko byari bishyushye cyane kubera ko kagame iyi ntambaro ashaka kwinjiramo yo guhangana n'abikundira imana cyane cyane kubera kagame we ntashaka abantu bagira ubuhungiro kuko urabona ko nyuma yo kugumya kunyanyasa abantu kugira gute mwagiye mubona yuko ikintu akora ni ukubuza urabona ko abanyarwanda bahungira mu manana kugira ngo babone aho byibuza bahumekera na ho rero wagira ngo habafungire bose buri wese ajye mu nguni yiwe nta gashaka aho abantu bahurira ari benshi atafite izo za zademaye we yarashaka insengero nka ziriya z'umuntu bita nyamurangwa ese wari uzi yuko umuntu uhagarariye insengero zose zo mu rwanda ari umuntu bita nyamurangwa sinzi niba nyamuranga umuzi ni wa musirikare wafashe kigali niba ujyamo abantu binjiye muri kigali ni umusirikare wahariye avukariya za bugesera bamwitaga nyamurangwa bahise banamudimubiriza bamudimubirije rero bavuga ngo yibye inka za hariya mu rubirizi hariya muri izari rubona ingwa yibye y'inyana ariko se muri kiriya gihe n'indi utarasahuraga ko na kagame yasahuraga bariya bakaba aribo bose ba nyamvumba bose basahuraga abasangaga hariya za gabiro mu kigo cya gisirikare imodoka zipakiye imari ba bapakuruye muri za mazerwa zambuka uganda amakamyo yambukaga buri munsi bose ibyo basanze mu maduka ya za kigali ibyo basahuye muri za eto kicukiro y'amamashini yose yakoreshwaga n'abanyeshuri binjiye ahantu hose basahura amamashini byose bapakira mu mamodoka batwara za uganda ariko umuntu bita nyamurongo akaba bahise bamudimubiriza we agahita nawe yihimbira imitwe akigira mu byo gusenga kibera pasiteri nawe afite urusengero rero ni nawe rero ukuriye ishyirahamwe ryabaye amadini y'inzaduka mujya mwumva ngo ni abarokora ukibaza utari kose ubundi uyu muntu w'umusirikare byaje kugenda gutega aze kwibona mu bintu by'amadini bikwereka ko mu by'ukuri ariyo mpamvu ubona kuko hari amadini menshi cyane ayo ngayo ayo bita yabo haba habereyemo izo ntasi ziwe kugira ngo ashobore kumenya ibihabera n'ibihavugirwa umunsi ku munsi akaba ubona ko muri gahunda zo gufunga gufungariye amadini hari abagambiriwe haba hari n'impamvu kuko umwari ubonye ko nyuma yo guca umutwe kizya katurika amaze kwica ari abasenyeri batanu bavanzemo n'abatutsi nacyo kinababaza kinateye impungenge cyane turi ruhu hagarukamo ibingira ahantu hose ugahamusanga muntu akajyayo gake gake kizya gaturi k'umutwe n'uyu munsi wa none batari bashobora guhambwa mu cyubahiro ubundi tubizi neza ko mu mategeko ya Kiliziya Gatolika Musenyeri akagombye gushyingurwa muri diyosezi sezi yiwe ariko urabona ko uyu munsi wa none bakiri hariya na wa mwana bari kumwe wa esperance mukashema wa fili mu maboko ya gasaboyi ibi byose ni ibintu tuba tugenda kandi bigenda bibakururukaho ubona ko umugabo ashaka kuzarangira nk'uko yavuze uti na hitlert mu minsi ye yanyuma yishyizemo abihaye imana kubera ko bibure ihora ivuga ko abarenganya batazajya mu abarenganya batazagira amahoro abicanye batazagira amahoro ibisambo bitazagira amahoro ibyo kuko iyo usoma cyane buri munsi ubona ko nk'ibintu buria butgetsi bwapagagame bukora gutwara ibya rubanda gusenyera abantu kwiharira kwikanyiza ibyo byose ubonako ni ibya purayingi akurira utirizi bwa paul kagame nta kuntu rero yakumvikana n'abantu basoma iyo mirongo arashaka abantu b'abahezanguni bafite imirongo y'indi basoma nka wa wundi wabuze ngo kagame ngo ni muri umuntu wa yezu ngo nawe ni imana nubwo nabonye n'umuntu bita rutayisire nawe heheheh abantu ntibajye kumusoma urumvisho ubonye ibintu byatangaje abantu aho utayisire yihaye kwa gaze intare nk'uko yari asanzwe abikora tubungubu kagame rwose ibintu agiye gukora nimba yarafunguye utubari tugakora insengero nazo rwose ameza abiri rwose ntabwo azashije atabikoze ati rwose ndabyizere ko areba kure muge agahita asohoka amubwira ati wowe rwose bwanarutaye isirere kamubwire ibyo byose ndabizi ni nanjye ubitegeka umukuru wasitane ngo none se niba utegeka ngo abantu be gusenga ni uko uba ukorera uniseke ibi niko ibintu tubibona iyo ariko iyingiyi ikaba ari intambara atashobora kuzashobora kubera ko abanyarwanda nta bundi buhungiro bafite uretse ko imana yonyine turi ku kubireba uburyo nta bundi buhungiro bafite ntituzakugere mu gice cyo kureba uko ibintu bihagaze muri congo uri buze kubibona ko mu by'ukuri uretse ko imana umugabo we yarangije gufata abanyarwanda aho ingwate aho ababwira ati kagame ameze nk'umuntu ufite igisasu kirimbuzi abwira abantu ati ntawe umuzahungira mugume hamwe ubwo nihagira ko imbarutso nkume imbarutso twese tuzajyana kandi kandi turimo turayibona igihugu cy'u rwanda kiragoswe imipaka yose irafunze ku buryo nta buhungiro tubona aho avuga ngo bazarwana mpaka ngo umuntu abe yabura ampaka akugeza ku wa nyuma ibyo byose tubamo turabireba tukabireba tukibuka uyu mugari muri cya gihe cya hirira nawe ubwo yari amaze gufata ayirope akavuga ati reka ntongereho n'uburusiya ahubwo bari baramugarukanye umugabo ntabwo yigize yemera yuko arimo gutsindwa kugeza ubwo yageze yagezaho batangira gufata n'utwana tw'imyaka cumi n'itatu n'ibiri n'itanu ariko dusigaye turinze berere kakabona ko n'umugabo na we gushaka gukora aho igihugu cyose agiye kwikigira abasirikare wayibonye noneho ko wavuze ko bashaka abasore noneho bafite imyaka mirongo itanu abadeguteri bose abanjenyeri bose ngo abarengeje imyaka mirongo inebo ngo bazagenerwa treiningi ngo forumasiyo zabo zzaba zitandukanye niz'abasore ubore mu rwego wenda rw'imyitozo ya gisirikare n'iki kwiruka kugira gute se n'ibindi bakora no gusimbuka imigozi kugira gute bakumva ko ko bakazabagarura mu buzima bari basanzwemo barangije foromasiyo ibyo bishatse kuvuga ko mu by'ukuri asa n'abarimo gutegura ikintu kitari cyiza kuko abadogiteri niba bazagaruka mu mavuriro yabo abo bayinjiraniye niba zagaruka aho bakoreraga buri bigaragara ko n'abarimo arimo gutegura ikintu kimeze kwakita ko ari nk'interahamwe mu by'ukuri ko nimba ufite igisirikare ako kumva ko hari undi umutwe waba uri parraleri wo kugufasha ni ukuvuga ko uba ufite indi foruso yindi yakwitwa yazitabazwa mu gihe runaka ni uko abona ko harimo inasi ibi byose ni bimwe tugenda dukurikira tubona ko mu by'ukuri bitoroshye cyane kuko abasirikare n'ubundi bararukirita manywa nijoro bararukirita ariko si ku cyo cyashakaga kugira ngo abanyarwanda bose abagire abahe foromasi yo hari ikigambiriwe kandi gishobora kuba atari cyiza cyane cyane iyo uvuze ngo nk'abadogiteri bose turabizi ko uriya mugabo akora ku buryo butandukanye hari n'abashobora gukoreshwa mu bikorwa bibi cyane cyane ko buriya turabizi ko abantu bakunda gukoresha ibintu by'amarozi ubugizi bwa nabi butandukanye uribuka ko ndibuka ko kera mu minsi imyaka yashize abakozi ba leta bari mu myanya yo hejuru hari ivuriro ryabaga ahantu bita kibagabaga bavuga ko rifite aho ariho rihuriye n'umugore wa kagame hari abategetsi batinyaga kujya kuryivuzamo nahari i kanombe hari ubuvuzi bukomeye hari abategetsi badashobora kujya kuhivuza kubera ko baba babona ko umutekano wabo utuzuye ibi ni ibintu turimo tugenda dukurikirana twibaza ese kubera ikibashaka sipesifikoma abadogiteri aho bari hose n'imyaka barimo batitaye kurya bigaragara ko hari ikintu bashobora kubakoresha swati baritegura intambara zikomeye zizakenera abaganga benshi zizakenera mani pawa nyinshi ku buryo ibitaro bya gisirikare bizarengerwa bakajyanwa mu bitaro bindi bisanzwe n'ahantu hasanzwe purokopa n'izo nsengero bafunga ko zitazagerwa ibitaro n'ibi bintu bikomeye bigaragara ko hari ibintu barimo gusa nk'aho bansisipa basa nk'aho biteguye ibintu no bitari byiza barimo gutegura noneho ekipe dirijense izabafasha mu gukavaringa cyangwa gushobora koo... kudiringa cyangwa se kurwana n'icyo kizaba kibaye e, turimo kugenda tureba mu bykuri bikwereka eh, kugira ngo ahubwo barebe kure bo barimo barategura ibintu no bizarushaho biza kugenda ahubwo noneho biteza panike mu banyarwanda nyaa urakoze cyane mvandimwe mutuyemu hari utuntu tubiri dukunze kuba wabona utuntu duto tureba umuryango wa kagame ariko nyamara dushobora kuba dufite uburemere muri rusange mu hazaza ejo h'igihugu cyacu na kera perezida kagame yakundaga kwerekana umuryango we ariko ubu noneho hari aho yageze amera nk'ushaka kugaragaza ko asangira ubutegetsi n'akazu ke ahereye ku muryango mu iki gihe ya ya perezantaga abana na nyina hari ikintu njye nabonye uretse bya bintu byo kuvuga ngo aho yibeshye biriya muntu wese ashobora kwibeshya akavuga ati umugabo wa betala cyangwa se umu ye niko yavuze ati anje ni umugabo wa betala cyangwa se betala ni umugore wa anje ibyo ashobora kuba yaribeshye ariko hari amagambo yandi akoresha ikibazo uti ni kuki abana bamwe asa n'ubafata ku buryo bw'umwihariko cya gihe igihe cyo kwiyamamaza yaravuze ngo ngo Anje wanjye uretse ko yarivuze ngo hanjewange ariko abandi ntabwo yigeze avuga ngo cyomoro wanjye cyangwa uriya kanaka wanjye ejo bundi nabwo igihe yarahiye abashefudu et al etage abayobozi b'ibihugu by'amahanga byaje by'ibinyafurika wabonye seremoni yo kwerekana umuryango akabaperezanta kuba perezida w'ibihugu by'afurika hari ababatindagaho abandi bakabaramutsa bahita bigendera ariko ikintu cyo kuba kubapozisiyona uko bari bahagaze cyakomeje kujya kigaragara ndetse hari umwihariko nabonye ndumva ari perezida wa sudani baramutsaga noneho hari aho bavuze wa musore nyine w'umusirikare we ni we ayvan cyangwa ni niya ni umusirikare w'umusirikare kapitani yamugezeho abaturage bakoma amashyi cyane induru ziravuga mu noneho ukibazo utese mu rwanda barwaye indwara yo gusingiza igisirikari ni ukubera ko ari we uri mu gisirikari ufite garadi ya kapitanen uyobora garadi ya ni ku k'i rubanda usanga basa n'abamushyigikiye uwo musore kurusha be cyangwa se kurusha abandi bavukana byakoteye kugira ngo ahanje wanjye ukabona rwose ahanje yamushyira ku ntebe ubundi muri seremoni ntaziriya umugabo wa Anje ntabwo aba akwiye no kuhaza kuko ni bizinesi ya leta ntabwo ari seremoni y'umuryango ariko na aravuga ati ndafite umugabo wanjye iruhande rwanjye izo elema turiya twa detayi wowe udufata nk'ibintu bisanzwe kuo mbere ngese nabibonaga nkabiriya arikonaabyitegereje ndabireba nkareba ukuntu bapozisiyona mu myanya bamwimura bamushyira hariya abana umwe akamwegereza nyina cyangwa undikamwegeza hirya biriya bivuze iki byukuri mu butegetsi bw'u rwanda we babikurikiramagambo maketugarutse n'ubundi tugomba kua tugana y'umuntu bita bitahtr uribuka aho byageze bimukumiranye ko nawe yakunda kwerekana ko ari umuntu wa famiye uramwibuka ko yajya agaragara yiteruje abana ari mu bana be abanyagitugu bose mu minsi ya nyuma bashaka kwigira abantu beza no kugurisha imaje ya famiye yabo nk'aho ari umurage wabo rero murabibona ko mu by'ukuri iyi famiye kagame byo mugomba no kwireba mu kabireba kuko urabona umuntu bita anje mu mutwe bamutegura nk'umuntu ushobora gufata e, ubutegetsi ukareba umuntu bita e, u, uyu muhungu Ivan ari mu bintu by'ubucuruzi e, mu bintu by'amafaranga y'igihugu e, tutanaze noneho hakaba n'umuntu bita e, Ian iya ni kapitene wazarinda ubwo butegetsi ubibaye ngombwa iyo ibyo bose tugomba kubirebera reka mwibuke umuntu ufite diyamini diyamini ijya gufata akana k'imyaka itandatu niba aririndwi niba yibuka akagira general sinzi niba ubyibuka abasaza bagatereraga amasaruti niba ubyibuka ntibigutangaze kuba babona uriya muhungu wa kagame barangije kubaka icyo kintu buriya abantu batangiza gukoma ayo mashyi baba babapurashije mu bantu aho hose nibo batangira noneho gukoma cyangwa kuvuga ngo ni wowe nibo babitangira noneho ugasanga sitade yose irahagurutse ibyuya byose baba babiteguye bafite n'abakwirakwiza izo siroga ukabona ko mu by'ukuri k'urera muryango noneho bongeraho n'ureba beretira umugabo wa nawe uri mu bintu bijyanye n'ubuyobozi muri dashipu kuko afite akazi ntiyekakora yize ibintu bya ekonomi niki byose ukabona ko mu by'ukuri iyi ari jenerasiyo niba mwibuka neza ashimira abantu bamufashije bavuzemo ngo n'inshuti za anje inshuti z'umuryango ni inshuti za anje babafashije mu kwiyamamaza harimo benshi cyane nzi ntaza kuvugiramo hano ariko harimo benshi cyane nzi barimo hariya ubona ko basigaye bajya gushaka ba bana bahoze kwa byarimana burya muzabirebina neza bariya bana bahoze mu buti twa barimo barabiyegereza ariko basa nabegereza inyuma ya anje iyo e maje bashaka ume muzakwpereza muzabasangamo anyma batatu bigaragara ko ari image bashaka e kubaka inyuma generation yaba anje naba na ivani na ian so bafite umukobwa e, politikari barimo batoza ko afite n'umujyanama w'umuzungu wiri ushinzwe ku mu ku mu matoringa ushinzwe kumwigisha iby'imiyoborere akaba na musaza we uri mu byamafaranga uko ubutegetsi bujyana na ekonomi byanze bikunze ngo ni ayivane ukagira n'umusirikare wo kurinda ubwo butegetsi ngo ntukore kapitene ubonye ko n'abagenerari bamugeraho ukabona barunamye abaha amategeko ubonako ni uwasi uburyo kubona ukuntu umugenzi ari cyangwa umukoroneri arunamye ateza ugutwi ngo bamubwire kandi usanga hari uburofa aba agiye kumubwira aba ari ukugira ngo ako kantu gatambuke kuri televiziyo gusa ngo iyo yari yararimo aha amabwiriza runaka barabibonye hariya mu munsi birahira buriya kariya kantu ntago akurikiye ni kagame aragakunda cyane yaba agiye nko kugira gukora turu mu ngabo kuri rya para kuri rya ngabo gukora ckingi yarangiza ukabona ashatse kugira icyo abwira umuyobozi wa karasisi amutunze urutoki azanye ugutwi ngo yumve icyo arimo kumubwira aba ari uburofa gusa kugira ngo ngo akantu gatambuke ko hari ibintu yabonye bitapanzwe neza ugeze kubibona cya gihe abegereye yimiriye umuntu bita nyamvumba ko yamutungana urutoki avuye kuzunguruka mu ngabo harya buri gihe ashobora kugira ngo ukantu ukagira muri kode ko yabiverifiye ariko hari ibyo yabonye bitakoze neza icyo kintu uzakireba uriya muhungu rero nabi usigaye ubona ko kimurimo ubonye ko hari aho yageze harya uriya mugabo arimo abwira ni koroneli fulundakeka ubu ngubu niba atari leta na koroneli ubonye ko arimo amuteza ugutwi ngo yumve icyo arimo kumubwira aha kiriya ni komite baba bakina kugira ngo ukantu ukajye ubu ni kode ko ari we uba uriyini caje ukontorora byose ariko nk'abandi binyatugu byose biriya abari abari iterabwoba twari kwa ba kadafi abahungu urabishyuka ku mateleviziyo ahantu hose bariya byose niko babigenza kugira ngo bigarurire imitima y'abanyagihugu ariko byose babikora mu nyungu nyine zo kugumya kwigaragaza ko aribo bashoboye kandi aribo bakora byose urakoze mbere yo kuva kuri iyo ngingo ari iy'amatora ari iy'irahira ndagira ngo twibaze wowe wabonye ko ibihugu byaje mu matora nanjye mu matora mu irahira rya perezida kagame ni ibihugu by'ibinyafurika gusa nta bindi batweretse hari abavuga ko ndetse na mbere y'uriya muhango abari bavuze ngo kagame yavuze ko adashaka abanyamahanga batara bo muri afurika Njye usanga ari nk’amayeri yakoresheje kuko yari azi ko batazaza wowe wabibonye ute ni kuki haza abanyafurika nabwo batari na kimwe cya kabiri cy'ubumwe bwa afurika cy'ibihugu bifitanye umubano n'u rwanda cyangwa bihuriye mu yindi miryango inyuranye hakaza gusa ibihugu makumyabiri na birindwi akekana ni uko yabishatse cyangwa n'uko bo batashatse kuza kuko igihe yari yaje mu bufaransa byitwa ko yari yaje muri Olympique ariko ngo yari yaje no kubaza ibihugu binyuranye niba bashobora kuzaza kumushyikira mu irahira rye wowe wabibonye ute ni makuru wabifiteho urumva umuntu wita kagame yakwanga kuba afite makro inyuma afite anvayi speciale pari egizample derivation ivuye muri amerika afite derivation yavuye mu bwongereza urumva byamugwa nabi yari abizi ko batazaza kubera yuko mbere y'amatora gatunye nk'uko bamubwiraga bati ntugomba gukura ibinibi nibi akaba yaranze kubikora we arabizi neza yanatanguranywe yari abizi neza ko icyo kintu kitazaza kandi ibi byaje mu bihe bibi aho muri sekiriti kanso bemeza ko umuntu wita paul kagame yakomejemo ubushotoranyi no guteza umutekano muke mu karere urebye rero situwasiyo arimo mu buryo bwa diporomasi nta watinya kuvuga ko kwifata gufatana ifoto n'umuntu bita paul kagame muri iyi minsi nkeka ko ari imaje itari nziza ariyo mpamvu ubona bose bagendeye rimwe kuko urabona ko bose muri sekiriti kanso batoye ko kubera ubushotoranyi bwa paul kagame kongo igomba gufashwa sadek igomba gufashwa kandi ibi byose bije bikurikira za woningi cyangwa zikurikira amabwiriza cyangwa ubusabe bwitandukanye bwaba bwa amerika bwaba bwa UN bwa bwa kominotero peyeni aho ubona umugabo yakomeje kugenda ababwira ko ntacyo ntacyo bimubwiye we agomba kwikomereramo gahunda ziwe zo guteza umutekano muke mu karere ukabona ko mu by'ukuri batangiye kugenda bafata disitance nk'abandi badikitatiri bose mu minsi ya nyuma ukabona ko bimwe yabeshyaga abanyarwanda ku byo baza kuza disikuru yavuze ntabwo ariko kuba ari iriya urabona ko mu by'ukuri yafashe disikuru ikarishye yashaka kwishungura kw'abo banyaburayi n'abanyamerika ariko ukabona ko mu by'ukuri twese tubizi neza ko umugabo bakeneye ko dufite igihugu kibayeho kubw'imfashanyo ntabwo nkeka ko rero twavuga ngo turigize ntabwo bishoboka n'uburusiya bungana kuriya. gukenera abapateneri nka sikirin twebwe dutunzwe na serumu ziva muri ibyo bihugu nkereka ko mu by'ukuri ari ikibazo cya diporomasi batangiye gusa n'abafata intera hatangiye kugenda hagaragaramo intera hagati yiwe na wesitani kanti n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi kandi akaba atari sinya nziza ku munyagitugu kubera ko mu myaka yashize iyo abaga bafite inyuma yiwe uramubona aga confidensi ke bagashininga ariko umurebye ukabona ko mu by'ukuri mu minsi ye ya nyuma azaba ari we wenyine kandi si we wenyine rega biriya byose turayibona mu mbuto turi kumwe n'abanyamerika tuzi ko ari umuntu wa mpombuto ndibuka kera abana ba mpombuto bajyaga gukorera aniveriseri muri wayiti hawuze mu mbuto iyo yajyaga muri amerika ntabwo yararaga muri hoteri yajyaga kurara muri wayiti hawuze abanyamerika bakabaza bush bati kubera icyo abandi ba perezida baza bakajya kurara muri mahoteli ariko umuntu bita mu mbuto n'abana be baza bakaza iwawe muri wayiti hawuze akabasubiza ati iyi ni famiri furendi bo ntabwo bari ahantu hasanzwe ariko turabizi yabaga bashyiriye za sanduku amamare yuzuyemo za diyama na zahabu ariko se igihe kigeze bakoresheje umuntu bita kagame kumuvanaho ati ko twakoranye ati wowe twakoranye n'ibyo yako ugomba kugenda kagame nawe reka yarabibwiwe dusubire inyuma buri yayimubwiye buri yamubwiye ati ubwo yaza gushyigari yamubwiye ati winide episi regimu cenje ntabwo bariya imirimo dukeneye ko ubutegetsi buhinduka mu mahoro bayimubwiye kagame ahubwo ikibazo afite ni uko utiyakira ntabwo yumva ukuntu ba bantu bari kumwe bamukoresheje aribo bagahita bakamubwira ngo ugomba kugenda ibi rero si iyo wenyine byabayeho kuko na mumbutu niko byamugendekeye na savinbi niko byamugendekeye si ibyo tujya tubwira ko abantu bose bakunda gukoreshwa n'aba banyamerika mu myaka makumyabiri udaciye egisiti kandi barayimuciriye 2017 seventi bibiri na cumi na karindwi bamuha egiziti y'icyubahiro arayimisinga muri hayo iwe rero iyo umisinze egiziti urabizi ko kugira ngo ugaruke aho agomba gusohokera bigusaba kujya gukora demiti bigusaba kujya muri deturu iyo ngiyo rero we weya misinze egiziti nta deturu arimo kubona ahubwo we yahisemo gukomezamo ni kwa kundi kandi muri hayo iyo gukomezamo uzakenera gazi hario wazagira karibira imushirireho ubwo aho ngaho urabona ko we yahisemo gukomezamo nta exit afite kugira ngo ajye kuri yongereho yongeremo karibira wazakomezamo kugeza igihe ikimodoka ciwe kizashiriramo isanze giparika aho ngaho ubwo nuko bizarangira kandi niko bizarangira kon... niko, niko bizara, bivuze neza ariko kandi yurevze impinduka ari gukora impinduka zidahindura rejima ariko zihindura ahubwo ziganisha habi urabona ishyirwaho rya guverinoma nshya yongere ntibyo ntacyo nabivugaho kuko ni nonevansi ntacyahindutse bahinduye nyine guverinoma bashyiraho babandi basangeho abandi barabirukana mu buryo bwabo kandi nabi koko ntibgasuzuguru kenshi abadepite ntitwakuri bavugaho ko ntabwo badatorwa se reka noneho tuvuge izi mpindagurika z'igisirikari nakoze impinduka mu gisirikari birasanzwe ariko noneho bwongere umubare ku buryo budasanzwe none barashaka no gutangira kugarura abantu bafite imyaka mirongo ine ndetse n'irenzeho kugira ngo igisirikare cyongere umubare ni bwa buryo bwo kwanga iyo pisifuli rejimi cenje cyangwa harimo no kwitegura intambara n'ibihugu bitaturaye aho ndagira ngo wenda abe aribyo duheraho turishanje amazu iri kuba mu gisirikare cy'u rwanda nk'uko mubibona n'intambara mu karere intambara hagati y'u rwanda na kongo intambara hagati y'u rwanda n'ibindi bihugu bitarebana neza n'u rwanda kuko bisa ko na perezida kagame ntabwo yavuze ntiyavuze kongo yonyine hari aho agera akavuga n'uburundi akavuga n'abandi bo muri sabeke akavu mbese akibasira ibindi bihugu bitabaye nawe neza nicyo gituma ari kongera umubare wa gisirikare kubera ko wenda n'intwari yari yizeye atazibonye nkuko yazishaka akavuga ati tuzakoresha umubare noneho ikizaba kizada urabibonye ute biriya bazanye bishya byo kongera umubare w'abasirikari no gutegura intera gutabara niba ari intera gutabara abantu bose bashoboye guhumeka si ukuvuga ko bafite amapine ahagije abazi guhumeka bose cyangwa abigeze kuba mu gisirikare n'abashya abazize abadogiteri ariko harimo n'abarimu harimo n'abandi bose ziriya shanjemo bazibonye ute niyo peaceful change atekereza cyangwa ngo ni ukugira ngo itazigira ibahe tubasigaye ntazabihungira ko ni ibintu biri natirere byanze bikunze izabaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi abyemera atabyemera icyo twe turabizi turabizi ngo ryari ni gute ariko twese turabizi ko mu buryo buri natirere iyo shanzumi izabaho bashobora kurwana wenda bigizeho iminsi ariko nabo ubwabo ntabwo bazaho izaturuka akenshi na kenshi buriya aho burindiye ntabwo ariho abaturwanya bashobora guturuka ibi byose nkuko tubakomeje kugenda tubikurikira buriya izi ntambara zo muri congo zimaze kumutwara abasirikare benshi cyane ni izi benshi cyane kubera yuko amakuru tuba tuyabona ari ayo ku rugamba ari ayo mu miryango buri munsi ku bagere i kanombe ama irimbi rimbi ryaruzuye ku buryo bagiye no kugeza ite ahandi hantu kandi abo ngabo ni abataha niba wibuka mu meza yawe ngo umwana ashize muri cya gihe cya za sikoro umwaka ushize buribuka imisozi ya za masisi imisozi yahari ya za saake yari yuzuye imirambo yabaga ari amagana abantu babikurikiye iyi ntambaro azabaye ejo bundi za kanyabayonga y'iminsi cumi n'icyenda iriya misozi misozi ikikije kanyabayonga yari imirambo gusa buriya kanyabayonga kari kababayeho niho yu pideyefu yinjije ibihumbi bibi kugira ngo barebe ko bahumeka ni ko gufatwa kwa kanyabayonga buriya ariko iriya minsi cumi n'icyenda bahamaze aradiyefu makumyabiri na gatatu bahatakaje abana benshi cyane tuba tuvuga amagana kandi bihora biba ahantu hose izi ntambaye umwanya wa na bazalendo zihora zidondanga zidondanga nta munsi w'ubusa habura batatu habura batanu habura icumi ba buri munsi ugiye kubona iminsi ishize tubavuga mu bihumbi bimaze kugwa hariya niyo mpamvu ubona basohora amadiviziyo agera kuri abiri buri mwaka ariko noneho bikaba ubona ko bageze muri fasi ikomeye cyane barimo bararwana n'ikintu kimwe wenda turi kuza kubireba aho aka kanya turebye ku mirongo y'urugamba nta banga ririmo faridese n'abafatanyabikorwa bayo bamaze kugeza ku mirongo y'urugamba abagera ku bihumbi ijana mirongo itanu bikwereka ko bisaba paul kagame nawe kuzamura efegitifu y'abasirikare bari hariya ibi rero ntibintu natigeze yiyatanda cyane cyane ko noneho n'umubare w'abazarendo nta wuzi umubare w'abazarendo nta uzi aho bugenda wiyongera kandi abo bose nabo barimo bararangiza amahugurwa ukabona ubona ko bafite ikintu cy'ubwoba iyi sadeke abantu ngo ntizarwana urabyukagame uvuga ngo sadeke ntizarwana kubera ko yari yabonye yuko sadeke yaje ntiriziti rwana mbe sadeke ntago ari kuza urwana ihita itangira imirwano batarigatere batari aha foromasiyo aho bazafatanya harimo umwe w'abanyakosita beke yabanje gufata haba mu bazarendo haba no mu basirikare kubakorera ikintu cya koordinasiyo aho bagomba gufatira hamwe imyitozo y'urugamba n'ukuntu bazaba urwo rugamba ibi byose rero birimo birarangira nk'abanyabazarendo benshi cyane barangije ayo mahugurwa abasirikare benshi ba barimo kuza ku mirongo y'urugamba ahubwo kuri iyo foromasiyo yo mu gatsiko kuko baba bayafite ubungubu babonye ko abasirikare benshi cyane bari batinze ku rugamba bakuzemo barimo kugenda rwose baba bagarura inyuma kugira ngo bajye kuruhuka ku mirongo y'urugamba harimo harinjiramo abana batoya b'abasore rwose barangije amahugurwa nibo barimo kwinjira kuri iyo mirongo y'urugamba kandi abantu batangiye kubona impinduka kuko irimo kureba ukuntu ibintu byifashe kuri linye de furo uyu munsi wa none no wikende turimo twinjiramo abazarindo bajyaga barwana na rdef ntabwo ari ba bandi kuko harimo hagaragaramo abantu ni ibimanuka bimeze gute urebye imbunda barimo gukoresha ukareba ubusore bwabo bikwereka ko mu by'ukuri ba basaza batinze ku rugamba barimo kugenda basa nababwira bati n'ababwirabatiri muve mu nzira rwose twe abazarindo twaje ni amazu n'abantu bari ari bati abazerende bari ku rugamba ntabwo ari ba bazerende basanzwe haza abazerende bashyashya kandi ko nabo bavuye mu myitozo n'iki byose ku buryo rero murabona ko niba tuvuga ko kuri linnye defro hari yamaze kugira ingabo zirenga ibihumbi ijana mirongo itanu paul kagame biramusaba nawe gukubiza afite inshuro eshatu inshuro enye igihugu nk'u rwanda rero nta kundi bizagenda uretse gusaba abasivile bose ko binjira igisirikare kugira ngo abafite mu gihugu n'ababohereje hagira abasigara barinze umutekano aho waba uri hose mu bitaro aho waba urimo gukora uri umwiyenjennyeri aho waba urimo gukora uri mwarimu ube uri nk'umusirikare mu gihe abandi bose bari babajyanye iyo hirya ariko byumvikana ko aba basore nabo bazaba batwara iyo ngiyo kuko baba bakeneye meyidevu iyo ngiyo intambwe mu bigaragara intambara yabakomeranya cyane sadeke nayo wiragumya kuzamura ifegitifu ni ibikoresho byo twagumye kugira ngo ku kuri ino namba atangira haba kuri radiyo umwe haba hano se n'ahandi hose dukora ibiganiro iyi niyo namba twagiye tubereka ko izazamuka ubungu imaze kugeza ibikoresho byose aho bigomba kuba biri efegitifu nayo yo imaze kuhagera ndetse n'uyu munsi wa none indege ziragwa ku yandi z'abasirikare baza kandi bahita baherekezwa ku mirongo y'urugamba tutiringagije ko niba azamuka kuri kote ya za ben bamanuka basatira muri za Rubero hariya ibi byose niyo mpamvu nkuko ubona ko hari intambara ziri hariya muri za rucuro muri za masisi ndetse na nyiragongo itorohewe ibi byose urabibona ko urebye abasirikare bari hariya ukareba ibikoresho biri hariya ukongeraho na resorusiyo seventini forisigisi cumi na kane mirongo ine na gatandatu iriya resorusiyo bafashe ihereza uburenganzira mu nisiko kwigomba guha ubufasha sadeke sadeke ni arimo kongera ibikoresho nabasirikare benshi wakongeho n'abarundi nabo bafite abasirikare benshi diviziyo zigera tenye wakongera enye wakongeho abazararendo bo tutazi umubare mbayobo no kwiyongera ahubwo abazarindo ni bo banamuteye n'ubwoba kuko kutagera ku ntego kwa kagame na radf yiwe byatewe na bazarendo abazarindo bakaba batangije kampanya nshyashya yo kuvuga ngo ngo tubohoze tubohoze imipaka yacu iyi ntambara batangije n'abazarenda turimo kubona ku mirongo y'urugamba cyane cyane abo tubonye mu minsi itatu hariya muri bashari Mukoto ahantu bita mweso iminsi ibiri yashize umuzarenda arimo akubita aradiyifu ku gipimo cyo hejuru kuko hariya muri basharimukoto rdf yashyize ibirindiro bikomeye cyane bikomeye cyane n'ibibunda bikomeye cyane n'abasirikare bari bakomeye cyane niho rero bamaze iminsi barwanira bari muri hariya muri mweso cyane cyane ahantu bita mitsinga baranahabirukanye ejo twabikurikirana ku mirwano yiriwe imeze ariko uyu munsi tuvugana barahabirukanye bazarenda barahari intambara irahari muri bashari mukoto iyi ntambaro irimo irimo iravugiriza kandi ntabwo ariho honyine gusa ntabwo ariho honyine mo kubera gusa ariko baramutse nibabura iriya mweso nayo ejo bari bayinjiyemo ariko bayisohokamo kubera ko faredese kubera ko bazarendo badashobora kurwanira muri mweso harimo abaturage mu rwego rwo kwirinda ibibazo gushyira abaturage muri muri danje ntabwo bagumyemo hari igice cy'icyatsi kirimo bariya bari mu makumyabiri makumyabiri n'itatu wa rdf ariko bari bayigezemo ariko rero nko muri misi ingaho barangije kubirukanamo uyu munsi ubu turimo tuvugana ariko intambara yari ihari iminsi itatu saa sita umwe urihavugira ari babaza rero ndabona kera haje abandi bana bavuye mu mafunzo barimo bagraduatinga kugira ngo babasaza bari bamaze imyaka ingahe yose bananiwe ubu haje ikintu bita abasore barimo kwivanga muri Wazarendo nabo bavuye muri tereyiningi ku buryo ibintu bikomeye hariya muri muri basharimu Mukoto kandi ari naho iriya iremado baze buri ikingiye ikingiye ahantu bita muri rubaya muri iriya rubaya abantu barimo kureba igice kimwe kirimo ayo makumyabiri atatu kubera ikindi gice gikikijwe na fadasi na bazarendo iyi rero bashari mu koto hari za mweso hakavamo barabepfo bazaba bafite ikibazo kandi urabona ko barimo gushaka gukatira iriya nzima hakaba ahandi harimo intambara muri ino minsi ibiri ishize ni ahantu bita muri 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 karengera karengera naho hari intamba nayo yadutse ejo n'ijoro ryahabanjije intamba rihari sitarategikari urimo urayibona ko niba hakurya muri masisi muri bashaje mu kota intambara ikomeye cyane noneho mu nkengero za kanyayonga fayibuse na Wazarendo barimo barahataka cyane mu buryo babinjiriramo bukomeye cyane amambusha akomeye cyane noneho kugira ngo hatazagira intambara iva zifite amazindi ziza muri kanyabayobwa ukabona ko baje karengera ejo hari umuriro ukomeye cyane wa zarendo wumva ko baje gukatiramo hagati kugira ngo izi ngabo zindi za radiyefu ya makumyabiri na gatatu zitambuka zijya za kicanga zinyuriye hariya muri za tondo ibi ni ibintu urimo kureba ko mu by'ukuri wa zarendo bamenye hariya hantu barimo barashaka kubanza gukupa wingisi cyangwa se inzira zigaburira cyangwa zitanga aravitayuma muri ya mabaze cyangwa muri za defense zikomeye za rdef makumyabiri na gatatu kandi ibi byose birimo birabera icyarimwe ahantu hatandukanye ku buryo turimo turabona ko twavuga tuti iminsi itatu uburyo wazarendo zarendo hante regiye metu bite wa ariko na faredese ntabanga ririmo bareba ku mirongo y'urugamba ko nk'aha akarengera aradiyafu yihaye kuzana ibintu by'ibimodoka kubirashisha ariko umwanya nk'uwo guhumbya faredesi nayo yarimo ibibasubi na sa babasubizanyaga mu buryo burihe babacukije mu buryo buri hejuru cyane bw'imbunda zikomeye birimo bigenda bigaragara y'abantu kuri agene baza rero bafite ibikoresho barimo gukoresha muri ino minsi itatu litime bariho bikomejemo gutya mu cyumweru kimwe bibiri bitatu ukwezi nkeka ko hari byinshi ku rugamba bizahinduka cyane cyane ko turi kubona ko abasirikemo baraza ku bwinshi ku mirongo y'urugamba basimbura bariya batinzeyo bigaragara ko ibintu ya ntambara nkuko twami biba bwa tuti igiye gutangira kandi kuko umugabo bamuha inshansi zo kuvayo nta birimo ikigaragara cyo ni uko iyi ntambara yo byanze bikunze noneho irimo kugenda ifata forume irimo ifata shefu ikerekezo noneho iyi faze yindi igiye kwinjiramo ari nabyo byateye ubwoba muri abagabo ba kigali bakavuga bati ntugende ntitutagire icyo dukora dushobora gutungurwa niyo mpamvu noneho bakeneye abasore bose bashoboka kugira ngo bagende babahe nka foromaso yo kwezi kunywa amezi abiri atatu mu gihe baba batunguwe cyangwa se hariya bitabagendegeye neza kuko uko bigenda kose bazamenya gukenera efekitifu ijya gusimbura aho bakomeretse aho baguye hariya uby'urugambura bize ibi byacu akenshi tuba tugira ngo n'abanyarwanda bari mu gihugu bakoma amashyi ngo u rwanda rwateye ku rwatsinze bamenye ibyo babwira atari ibyo abanyarwanda bagomba kumenya ukuri ni cyo gituma nyine umuntu ubisobanukiye neza nkawe uva n'inkumi mutuye mu ngo iyo utanze isesengura nasaba abanyarwanda kubikurikira hafi bakumva ibyo uvuga bakanatekereza ibyo babona bakabihuzaho kugira ngo bakurikire poropagande na kampanye y'ingoma ya kagame nicyo bituma hari ibintu bimeze igihe biba ni n'ubyerekeye mu rwego rw'ubucamanza cyangwa se rw’ubutabera hari urubanza ruherutse kubera muri ituri bafashe gurupe y'abantu bavuga ko ari ba terorisite kubera ko bagiye bafatirwa za butembo Beni bambaye igisirikari bafite intwaro bica abaturage noneho bamaze kubafata bababaza bati muri bande hafi aho ya bose basanga ari abanyamahanga ndetse barimo n'abanyarwanda barimo abakomoka muri tanzania muri kenya muri uganda ndetse hari n'abari bafite pasiporo za tanzania ariko mu by'ukuri ngo ari abo muri mozambique ikindi bahuriyeho nkuko ari abayisilamu abo bose ni abayisilamu uretse bake baje kwerekana nyuma ariko ibyo ni ibindi ni abakorana na eme makumyabiri na gatatu ariko iyo nkuru mvuga ni inkuru yapfuye gutuma dutekereza abanyekungu barabimenye biyansirira kuko urubanza niho rwabereye byinshi byavuzwe muri urwo rubanza hari ibyo batangaje ariko hari n'ibyo batatubwiye ukabimenya ku yandi mahirare byagenze biteleka cyangwa bigenda bitekuka biracyakubwa murabona ko igisirikare cy'u rwanda kiri muri Mozambique aho cyarwanyiraga cyangwa kikirwanira kuko ntawe wamenya niba intambara yararangiye ni ahitwa kabo de rigado iyo kabo de rigado ni muri noleste ni hafi y'umupaka na tanzaniya abo barwanyaga rero guverinoma yunze ubumwe mu zambike ni abayisilamu babise ngo ni bayisilamisite ngo ni abagihadisite n'ibiki n'ibiki ubu rero aho igisirikare cy'u rwanda kimaze gufatira ibyicaro muri ako gace cyaragiye gifata abo bitaga abaterolisi barabafata basa bafunga ariko babafungira hamwe barangije barababwira bati ''vamva rero mu abantu ntacyo dupfa namwe turagira ngo tubahe akazi tubihere ikirabwa amafaranga arahari ngo ntitubera aba merisiyoneri ariko ntabwo muzajya mu rwanda ni ukuntu barabafata barabategura ndetse bagambana n'abantu bamwe na bamwe bo muri tanzania batashyi igihe uteketse ariko nabo bahaye za ruswa kugira ngo bemere kubikora barabajyana babageza muri kenya bamwe abandi babageza muri uganda nyuma barabambutse babajyana muri karere nyine ka noti Kivu ku ruhande rwa Beni Butembo hariya hariba adefi abandi babajyana muri turi ngo rero ntabwo babajyanye ngo ni ukugira ngo bajye gukina ahubwo nicyo kina ko guverinoma y'u rwanda na rdf bakorana na ade efu dukunze kwita mu cyongereza ngo ni eyadiyafu ni ibintu byagaragaye turiya rubanza rwagaragaje byinshi abayisilamu bava mu majyepfo ya tanzania bagiye gushyigikira abajihadisite bo muri adf bahageze biti bajeho gutanga ubuhamya buravuga bati twebwe igisirikare cy'u rwanda nicyo cyatuzanye kitugeza muri uganda kitugeza muri kenya kandi twaje dufite pasiporo za tanzaniya cyangwa se tugeza muri uganda baduha pasiporo za uganda muri kenya baduha pasiporo za kenya bati ngkoko ibintu byifashe murumva ko harimo indi done ikomeye cyane barangiza bakavuga ngo bagiye kurwanya abaterurisite kandi aribo bo barukurita ari bo babazana kugira ngo barwanye kongo ntikiri intambara rero gusa nk'uko bahora babeshya ngo niyo kurwanira abatutsi niyo kurwanira abahema yewe ikibazo cya cy'amoko nacyo gitego ngo ejo numvise umuntu witwa azali yasumberwa avuga ko iriya ntambara kandi n'umuntu ubundi wagombye kuba ari ikishasa uretse ko yagiye muri amerika ntiyagarutse yagarutse bari gukora kampanye ngo yo kwerekana ko kongo yakoreye abanyamurenge jenoside n'abatutsi yavuze ngo abanyamurenge abatutsi bo muri ntoki Kivu n'abahemo ngo leta ya kongo iraba ishaka kuba jenoside ubu ni ruberwa ntizire ko kongo bikurikira hasi ariko rero iyo ubifatanyije n'ibyo byo muri muzambique niho wumva ko joro politiki ya kare karere iragoranye kuyikurikira nzi neza ko we mutuye mu ngo eee francoise yontourayikurikiye niba barabashije gucukumbura wenda wabigeza kubakurikiza ikiganiro nabo bakamenya n'iyo aspe nshya itari izwi kumva ngo abantu bapfuye ibutembo apfuye bene ntitumenye ko harimo u rwanda rwazanye kugira ngo bakomeze gusohokora abanyekuru ijambo ni iryawe twese turabizi neza numva ibiganiro twigeze gukora mu myaka yashize ubwo iriya ntambara akadoderi gahunda yatangiraga ubwo rdef yajyagayo ntabwo yagiyeyo kubera ko igiye kurangiza iriya ntambara ahubwo bagiye batanguranwa kugira ngo ibyihebe bajyanyeyo bitazafatwa amateka niyo mpamvu ubundi sa deke niyo agombaga kuhagira bwa mbere bo baratanguranwa rwose barirukanka bwa mbere ariko icyo bari bafite abantu batari bazi ni ibyihebe byabo bari barajyanyeyo kubera ko kagame yari akeneye atensheni yaba ari abafaransa na totari yabo ko bamukenera akaba ari icyo kintu twese twabonye ko mu by'ukuri ayo maze kugira kuri ya byihebe bigezeho bwa mbere ko bambwira ko biba muri za ituri kandi kuko twese tunabizi neza ko bariya abantu bagiye kado Delgado abenshi baciye mu rwanda hari abafashwe babyibuka abafatari za tanzania harimo abarundi harimo abanyarwanda harimo bava muri kongo n'abava muri uganda n'abava muri Somalia abantu barabyibuka muri kiriya gihe abo bose rero bahagarariwe za ituri kandi niba ubyibuka neza hari iriye ihari iriya adefu ibona ubufasha burya mu murutaniye witwa Mustafa kandi Mustafa muri kiriya gihe uribuka yuko yari ari mu rwanda yari yaratwanye n'abategetsi ba murutani ahungira mu rwanda aho kagame yanamuhaye pasiporo diporomatike twese turabizi kandi tukaba tuzi ko ari icya kihebe gifasha baba jihadisite yo muri sahel iyo byose urabona ko mu by'ukuri kuvuga ko kagame na adf yiwe bitwara nk'imitwe cyangwa bafasha imitwe y'iterabwoba ntabwo baba bibeshye kuko hariya muri za eturi na buneya ni zahabu na diyama cyane cyane zahabu iriya mitwe kuba ihari ntazagire ukubeshya ngo bumve ngo adf irwanya uganda ngo byemere ntabwo ariko biri iriya adf irikireye kandi risiporutepari n'abantu bamwe bazwi bo muri updf bigaragaza ubushize muri buka baba abana bishwe bo ku ishuri basanze mu ishuri aho babaga bakicamo abanyeshuri abaturage bavuze ko abo bantu babishe bari bambutse umupaka birwa basangira inzoga n'abasirikare ku mugoroba nibo bagiye kwica bari bikwereka ko mu by'ukuri iriya ni imikino bamwe mu bayozi bayo pideyefu bakinira hariya muri muri kongo kugira ngo bagire piretekisi yo kuguma muri kongo banicururiza kuko hari ribiyoze zahabu nyinshi hakabayo n'imbaho nyinshi so bakeneye rero adf igomba kubayo kandi ikibigaragaza ni mu bajya bafatwa usanga bahari bahari izo ntwaro babona n'amabuye y'agaciro agurishwa intebe ibi ni ibintu bigenda bigaragara cyane ikindi cyari rigaragara ikindi cya ko kagame nawe arimo kwifatanya na adef ni cyagiye barimo barwana bari bafitanye ibibazo na museveni kiriya gihe twarayibonye twese ko yashaka kubifashisha kugira ngo adisitabirize uganda ariko ibi byose twarayibonye aho n'ejo bundi ni ho murabona uburyo barimo barwana ku gashushanyo ka kagame atekereza ko akubiswe za nyiragongo za rucuro za masisi bari abahungu biwe batazarwana bagaruka kuri boda y'u rwanda bagomba kuzarwana bazamuka iyo ruguru muri za bene na buneya basanga za deyepfo niyo mpamvu yatangiye no yarangije gutegurayo uburyo bazihuza uko kuzamuka muri za rubeyo nta kindi barimo gushakana bananga n'izo sitarategi bafite kugira ngo intambara zizamuke iyo ngiyo ariko ukabona ko nawe ubwo atabizi kuko urabona ko hariya muri za rubbero hasa naho n'ahabaye mire itarimo gutuma bakomezamo n'umuvuduko bari bafite ariko ibi byose ubona ko we akomeje kubyinavuga ngo ntibareba abatutsi bo muri za masisi yinjije mwuzi ntambara n'aba bana ba rdef bose naramuka atsinzwe za masisi na rucuro azababwira bakomezemo bagiye kure hirya bajye kubaho nk'iyi nyishyamba bazaguye intara n'iki kugira ngo bijyane kure y'umupaka bitamugarukira ariko nkeka ko anibeshya cyane kubera yuko babuze aho berekeza byanze bikunze bashobora gukupira rucuro bari za nyiragongo hariya nta curesi bazagira zo kugaruka hariya za rwerere ibi byose nkeka ko ari ibintu batigeze batekereza cyane cyane ko izi ntambaro za paul kagame uburyo yari yazitekereje hari ibyo nawe wari umusirikare w'umushinja ndera ka gihumbi nta muntu ubegize atekereza waza arendo cyane cyane ko iriya mitwe magana abiri mirongo ingahe mirongo itandatu n'ingahe yari yarashinzwe n'u rwanda buriya imitwe irimo hari ikomeye cyane mirongo itandatu na iriya yashinzwe n'abakabarebe iyo rero bari bayizeye ko izabafasha bagize ikibazo rero ubwo bajyaga na Nairobi bakumvikana imitwe yose ikemera korohereza guverinoma uretse emu makumyabiri na gatatu kagame ese avuga ati “Ibintu ntabwo bishoboka abantu ubwo bemeye kugirana amasezerano aho bworekangiye we mva n'emu makumyabiri na gatatu yanjye noneho ntangize intambara ariko urabona ko abazalendo baje ari carenji kuri gahunda zose kuri poroje y'uriya mugabo kugeza uyu munsi nanone bamuhagaritse imyaka ibiri n'igice none agiye kubona revureri bazalendo bagarutse mu yindi sura noneho ari inkomando bagarutse bari ku kindi gihe ku rundi rwego bigaragara ko buri munsi narabwiye ngo uyu mujini wese agira intambara ya nyuma arwana yahitsindira akaba marishari yahitsindwa agapfukama turabizi ko kagame ari ikigwari ntazapfukama ariko iminsi iri imbere dukubise igitoroshi muri uriya mwijima wa kigali tukareba muri edikota za radiyafu icyoba ni cyose icyoba ni cyose nawe ubuso yo gupfukama nimwishyure ku ruhande nkibya paul kagame jya ngombwa kubabwira ngo abantu biringira paul kagame nka kuba kwiringira inkumi mu nzu bwa kigagutamaza ibya rdef bishobora kuzatungura abantu kubera yuko urebye ibintu bimo bitegurwa ukareba n'intumbero bitangiye gufatamo mu buryo butunguranye bumwe cyangwa ubundi hari abantu bazabona ko ya yaradf burya byari icyuka n'iterabwoba naho ubundi nkeka ko bariya bagabo ba kigali batangiye kugaragaza sinye z'uko batari kapabure yo kuzakomeza miriyoni ntambara uretse kuziyahura nk'uko bivuze ko ngo bazarwana nk'abiyahura ngo ntacyo batakaza ariyo mpamvu ubona bashaka kugirango igihugu cyose bagihindure abasirikare bazanavamo abazakora ibyo byaha by'intambara kuko ibyo barimo gukorera muri kongo ntawe utabizi urakoze cyane urakoze kuduha iyo nkuru yuko ukeka kuri kigali batangiye kugira ubwoba bwinshi ntaho buragira kuko hari iyo ntambara badatsinda ngo bimenyekane aho gutsindwa bikaba ari byo biri imbere aha ngaha tuzayibona kandi ntabwo bizatinda none hajeho n'iby'urubanza ku ngo yareze ndetse igihe kongeraho n'izindi irema kurega u rwanda no kurega kagame by'umwihariko ku giti cye kubera jenoside yakoreye abanyekongo no kubera abaturage bose bo muri kongo bakomeje gupfa n'ubungubu ni jenoside kontinuumi minisitire Constant mutamba yarabivuze bamwe batangira kubungwabunga ni frank israel nyiyamara yigeze kure hari n'abatangiye kubungwabunga ntabwo bafite uburenganzira bwo kurenga perezida kagame kubera ko afite iminite abandi bati nyamara nta iminite kuri biriya byaha ibyaha nka biriya by'impunyuramuntu nta iminite ntushobora kuba nzica abantu ko nshatse ngo sinze hakurikiranwa kuri ibyo byaha iyo nkuru y'urubanza kagame ashobora kuzisangamo wowe niba utavuga ku izerekeye bya rwego rw'amategeko ariko amategeko se amategeko umuntu wese aba yazi ni ukumenya gusa ko kagame yisha abantu ko akoresheje kwica abaturage ba kongo baregwa abarenga miliyoni cumi n'ebyiri tudashyizemo impunzi z'abanyarwanda yatikirije mu mashyamba ya kongo rero rubanza ukeka ko hari icyo rwahindura mu minsi itanu binumvikana cyane wenda arabishuka ngo ntabwo bizashobokara uriya mucamanza mu muhorandi utaratinyenyetanyaho ari we umuntu tuzi ko ari ku kwinosi akaba yarakiriye ikirego kagame nta ntamutamire urimo kandi ikimo kigaragara nkuko icc icc nkeka ko ifite na goahedi kubera ko redi muri resorusiyo ya cumi na gatandatu mirongo cumi na karindwi mirongo na gatandatu barimo baremeza ko u rwanda rwateye Congo. aho ngaho rero na ya mapping Report zamukiramo za miliyoni cumi n'ebyiri zizamukiramo ziriya miliyoni zirimo z'impunzi imbere mu gihugu zizamukiramo Bikwiriye ko mu by'ukuri iminsi iri imbere idihishije byinshi nibyo nabwiye ngo musomye kagame umwe z'imbwirwaruhame yavuze haba mu kurahira cyangwa kurahiza abadepite nta utayibonye ko arimo kugaruka ku ntambara ya kongo arazi ikimukiyikurikira mu minsi iri imbere ntibizagutangaze umugabo azirikiwe i kigali usibye ko yaba agize n'amahirwe ariko ikigaragara cyo ni uko umugabo ashobora kuba no mu mibarabara avuga ati bashobora no kuzansanga i kigali reka ntabwo ari wenyine waba uteruwe muri ofisi ngo asohoke kandi koko uramutse urebye amafaranga abanyamerika bemvesishije muri aradiyefu ukareba amafaranga bemvisije mu kuba katira igihugu ubyona babaga bavuga ngo twaracyubatse twaracyubatse twara cyubatse ntago nyamika baje kucyubuka kubera kagame abanyamika baje kucyubakira abanyi uki bafashije bafashije abanyarwanda ntago ari Paul Kagame mwene rutagambwa kuko abizi ko azagenda ariko abanyarwanda bagasigara mu Rwanda iyo byose kwabona ko mu byukuri ari ibintu bigaragara urabyibuka mu bigano twabakoranye kera abagaberega nuko basuzugura kandi namba bagabo barasuzugura twabagiriye inama mu ntangiriro nturebwa ko nange izi ntamba zigitangira imyaka ibiri n'igice ishize ndayamubwira ngo ntiwakwirukanye kabure nka kugira inama utazaseba utazasabera aho wigeze kuba utambukana ikuzo eeee ko yavuga ngo ni za yutubu za yutubu urabyibuka ariko nakunze kujya mbigaruka buri munsi abanyarwanda baba bakaba bavuga bati mu bamwitwikira ariko babibonamo ni wakwirukanye kamere kugira inama utazaseba umugabo uko ubwo biraba uyu munsi wa none ashobora kuba yifuza ubasubiza imyaka ibiri n'igice inyuma tukongera tukamugira inama kuko bazanye nyine kwa kwiyemera kwabo no gusuzugura abantu ngo nta oposisiyo bibaho nta yigize gute nta kibazo ahantwara ak'icyo birindagije ni uko hamwe bagiraga kera natwe dushobora kuba dusigaye tuhagera kandi tukanahagera noneho dufite icyo tuhagirana uko uyu muntu buriya ngo ikinyoma gihabwa intebe rimwe nk'uko kufiya ati ikinyoma gifata esanseri kikagerayo kikikarakasa uboneka mbemwajyaga mubona za davos zahe hose arimo azunguza akaboko n'isaha ariko kurigufata sikariye kukigendera buke buke ariko iyo gutungutse ikinyoma kikubita hasi ubundi bagahita bakubwira bati nyine umuringa yaje utega ijosi niko bimeze uyu mugabo urabona ko uramubona mu ijambo yavuze arahira arahiza umugabo indwara yabaye congo biyareho nta kindi ni nani icisi ni urukiko abona ko ibirego bya congo bihaye icyo bizageraho arimo arabona irimo bitambuka muri un nta kuntu ruriya rukiko ruzanga ikirego mu gihe un sikiriti kanso yarangije kwakiza cyangwa gushinja kagame na naradiyepfu yiwe ibi byose urimo urabona ko mu by'ukuri umugabo ntaho bazabihungira aho uyu ngu ndakuvuga ngo nyuma ya paul kagame bari abantu bose bamwe b'abategetsi bari muri kariya gatsiko baratekereza ibizakurikiraho ari naho hava cya kintu cy'ubwiyahuzi kivuga ngo tuzarwana nk'abiyahura kuko nta buhungiro dufite ntawe bibiri na bibiri abanyarwanda baguma mu mashingo ni wowe ni wowe ni wowe icyo batabona kagame n'iriya kiriki bafatanyije kunyanyasa abanyarwanda n'akarere bafite ikibazo gikomeye cyane kuko ejo habo hazaza nyuma yo gutakaza ubutegetsi ntabwo bahabona ari byo mu ngo ni cya kimodoka cyaruzinze ni kagame n'ikimodoka cyiwe baruzinze egisiti nta esanse nta kabiri bazongera kubona bazakomeza muri hayo nkeye kugeza igihe ikimodoka kizajijijemo kukaribira ubundi kigaparika ibi rero ntabwo tuzi ngo asigage ibirometero nk'ingahe kugira ngo iyi ishiremo karibiri ishiremo aparike ariko ntawe utayibona eee njya kundi avuga ngo ni ikibazo cy'igihe eee ibya paul kagame ni ikibazo cy'igihe reka tubihe igihe abibeshyaga ko kongo wenda ari insina ngufi yadipuomasi twababwiye barimo barayibona ingwakomane baravuga gusa eeee baravuga gusa ariko resorusiyo cumi na karindwi bibiri na gatandatu yarasohotse kandi iyo ntibazayikira bikwereka ko mu by'ukuri ikibazo cya paul kagame kirimo kiragenda kibonerwa igisubizo n'ubwo abantu bashaka kumenya umuti kandi uriya nta musiyantiste utanga foromire y'umuti arimo kuvurwa ushobora gukeka ngo ngo ngubu uriya ngo ngo ngubu uriya muvuzi ngo ngoye ahamuye umuburavumba n'umubirizi n'inyabarasanya ariko ashobora kuguhisha akandi kantu avangamo kugira ngo ya foromire igume ari foromire ibya paul kagame rero na fpr yiwe na adf yiwe nkeka ko birimo bigenda bisobanuka gusa ikibabaje ni uko abanyarwanda bose bakomeje kwigira ntibindeba cyane cyane abo muri za diyasiporo ndimo kubona ngo barimo gufeta ngo insinzi n'ibiki byose ariko barabizi neza kuko ni ba se wabo ni banko wabo ni ba ntiwabo bariya ba generali aba koroneri ndabizi ko barahamagara bakaba bati bana ba mama wowe nkudutwariye abana n'abagore ibizakurikiyeho ntitubizi twe turabibona turi amakuru turafite barimo barohereza abana babo barabose ba generali frank Mugambage bande bari abavugizi ba polisi barutikanga abandi bose barimo abana bayo burayi na amerika aba barimo barohereza abagore babo turababona za canada turabona za amerika za burayi bikwereka ko nabo barabizi neza ko intambara bayinjiyemo bagira ngo ni ibikino basuzesitiye umuntu bita faki ako kanya arimo arabereka ko burya ku rugamba atari ibiturika byonyine bikora burya na diplomasi nayo niyo itangira uko iyo udafite ingufu za diplomasi iyo ntambara byanze bikunze ushobora kwibeshya kuko ntawe ubu umuntu kwibeshya buriya kuko umutwe umwe wifasha gusara ntiwifasha gutekereza abagabo twari bagira inama ntibabyumva reka ba wote nibo bawucanye ibi twari babwiye ariko ngo ni za yutube n'ibiki byose akanya yaza kumva inama umuntu yamugiriye ntabwo nkeka ko aba ageze ahangaha aho ubona ko buretse ku muhu rw'amenyo nta kindi gisigaye no kuzabazwa bariya bose tubibutse ngo bazabazwa ibi byose bagiye gushoramo abanyarwanda n'akarere turabonye nk'undi akuze aravuga ngo nyuma y'ibi byose paul kagame na efuperi na rdef ibe dufitanye urubanza aba bagira ngo ni imikino ariko bizabukuri muzayibona ngo izo za isc zinjiyemo natwe abanyarwanda nkeka ko hari byinshi cyane Erega abagabo dufitanye urubanza bwa na ambasaderi ibyo mvuga ni ukuri utanze n'urugero rwiza ngewe nkunda cyane ntabwo wababajije ngo hayiweyi ni iki ndagira ngo mubwire ko hayiweyi ni iriya mihanda minini ni utohute mbese hano iwacu byita utorute nge byambayeho ibyo mvuga byo kurenga aho usohokera byambayeho kandi ari nijoro uvuye ipari ntahangire aho wareba iwacu noneho hari aho unageze ndibeshya ndasohoka nsohotse nkomeza njya kuri utu ruti yindi yitwa a sosante yunzi ndakurahiye noneho za kubura aho nsohokera nakoze ibiro birenga mirongo inani kugira ngo mbashe kugaruka urumva rero niba muri iryo konti bavugaga perezida kagame yugarijwe n'iyo ntambara yashoje muri kongo akugarizwa n'ibibazo bya politiki biriya byo kwishyiraho yatowe hafi ijana ku ijana akagira biriya bibazo byose bari gutangira kugenda bagumbura nyine ukuntu afasha bariya baterilisite bo muri ADF diporomasi yafashe nawe ntimworoheye noneho hakaziraho rero n'izo manza zo kumurega jenoside muri congo abanyarwanda natwe tuzashyiraho kacu kugira ngo ubwo rubanza tuzamukireho kandi ntabwo bibujijwe abantu bacu bapfiriye muri congo niba bagiye kuvugira abanyekongo nabo barenganurwe n'abanyarwanda biciwe muri congo bigomba kuzafatanya kugira ngo turebe ko ibyo byaha byose byahama uriya mugome ndagira rero ngo ngo cyane ariko niba kandi ufite inyangingo wifuza kugarukaho yagira ikimarira mu byo tubwira byose bifite icyo bimariye na none abakurikira ikiganiro bakurikira radiyo umwe abakurikira radiyo ibiryo yagabigari ariko niba ufite indi nkuru niba ufite ubutumwa wageza ku mufatanyije urugamba abaharanira impinduka mu gihugu cyacu abaharanira demokarasi abo mu rwanda si bakomeje kurengana ntaguha ijambo rya nyuma tugasoza ikiganiro cy'uyu munsi vandimwe na franco mtn ikintu ushobora gusohorizaho arimo arahira anarahiza abadepite yagarutse ku mpunzi z'abakongomani nkongi z'abatutsi ngo ziri mu rwanda nubwo yazizamura akazigira ibihumbi ijana mirongo itatu turabizi neza ko zigera ku bihumbi hafi mirongo inani na bitanu aravuga ngo ngo ntimuzi yonaturutse ngo zigomba kuguharanira uburenganzira bwazo tukanazihiyikira uyu munsi wa none muri congo haba ururwayi impunzi z'abanyarwanda zishobora kuba zigeze ku bihumbi magana ane hari abana benshi bavukiye muri aya mashyamba aho ni muri congo gusa tuvuge hafi ibihumbi magana ane z'impunzi z'abanyarwanda n'ahandi hose muri afurika n'ibura na amerika aho hose nabo bakeneye gutaha iyo avuga ko impunzi z'abakongomani zigomba gutaha zigomba kurwanira uburenganzira bwazo ajya nabo ngo barwanire uburenganzira bwabo ajya atekereza ko n'ibihumbi magana ane muri congo nabo bagomba kurwanira uburenganzira bwabo hari ahantu ajya avuga ngo efudeli ntacyo bazavugana ahantu tujya twibaza bariya ni abanyarwanda bashaka gutaha mu cyubahiro nkuko nabo bashinzwe gutaha bashakaga gutaha mu cyubahiro batashye barwana bareba binjiye mu ngabo za uganda aka kanya barashinjira ngo ngo binjiye mu ngabo za kongo nta kibibuze umwana avukiye muri kongo akigasegondeye muri kongo ashobora kujya mu gisirikare ese bajya batekereza ko buriya nabo bagomba kuzataha iyo byose n'ibyo tugomba kutukareba kwishuka ngo aba bana ngo bazavuga ngo ni ngo bavuga ku bajenosideri ntaho byaba bitaniye ni uko bajyaga nabo bavuga ngo niba abana baba abandi bahunze amahoro kuko bajyaga babivuga bikwereka ko nshaka kugira ngo abantu bagitekerezeho neza ntago ndabyinjijemo cyane ntegereze abantu babitekerezeho neza bazambwire isano riri hagati igihe ziriya munsi ba kagame bari hanze bajyaga bababwira ngo ni abana ba ba bahunze amahoro nabo ngo bare abana bo mu mashyamba ya kongo ibyo bihumbi magana ane bihari ku tuvuze amashyamba ya kongo tuba dushyize anje ntibyara ahantu hose harimo impunzi ni nyinshi cyane turabizi ni muri za miliyoni hano nayo mpunzi tumva tuvuga ni nyinshi ziri mu moko yose aho bose bakeneye uburenganzira ubu se bukeka ko umwana akaregiye adakeneye kuba i kigali uyu mwana akayumva se yo bamuganiye ntakeneye kuza i kigali ahangaha ni ukavuga uti ibi bintu bya paul kagame byo gushaka kugira ngo yumve ko iriya turufu ka kabando ka jenoside yakubitije abantu mu myaka mirongo itatu azagumya kukarisha kugeza ubwo anagakubitisha abacikacu intwari mutagatifu nka kizita kabigenderamo kubera ko yababwiye ati jenoside yanindiriye imfubyi ariko ntibizanyibagize n'abandi bana bahutse nabo babaye imfubyi kandi bo farije itishyurira kandi burya imfubyi ni imfubyi buri mfubyi yakagombye kurebererwa ikivamo ni ba bajyanwa iwawa bya bihumbi by'abana bagiranwaga iwawa ni abana bava muri ya miryango idafashwa na za farije bariya bana ugasanganiye ibihumbi n'ibihumbi uwavuga ko ari nka bimwe bahitira bakoraga byo kufata abantu runaka ukabafungira ni ukuvuga ngo ufashe basena ba nyina ubafungiye hariya abana bagiye mu mihanda ubahimbeka do konsantarasiyo bajyanye iwawa ibihumbi n'ibihumbi biriya nabyo nkeka ko bizavamo ibyaha kuko ari byinshi kuko urabona ko ni igice cy'abantu runaka bagiye bafata bagatwara hariya n'uyu munsi urabona bigikorwa niba ugeze kwa ba kabuga urabireba ukabibona ibi ko mu by'ukuri abagabo bafashe igihugu bahawe amahirwe yo kuba bakunga umuryango nyarwanda ariko bo bashyira imbere ikintu cya munyangire ikintu cya ka ka mama ariko ibi byose ukabona ko bigiye kurangira byose biguye mu mazi kubera ko tubizi neza ko ari nayo mpamvu uvuga ngo mu byo tubamo uyu munsi wa none habari muri emekisede jya nkunda kwibutsa abantu ko emekisede ibamo araremu ikabamo pederi ihumure ya pose wa tukaba tuba no muri arabibi arabibi nayo tugomba kujya tuyimenyesha abanyarwanda ko ari wa muryango uhuza sosiyete sivire n'amashyaka ya politike paul kagame agomba kubimenya neza ko arabibi uyu munsi wa none iri muri pozisiyo nziza kandi ifite imbaraga ko ashatse ashatse tumubwira tuti paul kagame na fpr yawe mufite byinshi byo gutanga mushahatsi mwatanga inda ya bukuru tukagira ibyo tuganira uburyo igihugu cyawe uburyo akarere kagira umutekano ko twese tubizi neza ko ikibazo cy'umutekano mu karere ipfunduro ryacyo riri kigali igihe cyose iriya leta ya kigali izaba itarumva ko igomba kuganira na arabibi nkeka ko kagame ntago ari umusikora arabizi azi ko arabibi irahari kandi arabizi neza ko ari ariterinatifu mu mihindukire y'ibigomba guhinduka muri uruya butegetsi bwa kigali akaba akomeje gusa nk'aho yijijisha nk'aho atayumva cyangwa atayibona ariko turabizi neza ko mu minsi iri imbere itarambiranye azata tuzaba tumukomangira hariya mu rugwiro turahakomangariga ku buryo ubwo aribwo bwose buriya warabizi neza nuko agumya gusa atinya ko abaturage bamucishamo ijisho kandi twongere tumubwire ngo paul kagame wiba ikigwari uwo mudamu ingabire victoire izina ni ryo muntu nta kintu kibi yifuriza igihugu uretse kukubwira ati natwe tugira uruhare mu bikorerwa abanyarwanda tutanga umuganda mu mihindagurikire ibyakagombye kuba bihinduka mu gihugu cyacu ndumva abantu cyane mubwira ko niba akunda umuryango we abakobwa be n'abahungu be kunda buzukuru be yagatekereje ejo hazaza habo ntiyikunde uko abikunze nkawe nha urugero rwabasadamu kadafi bamumbutu bariya bose tuzi ba Charles tayrope uko bagiye bagenda turakuzi nawe niba ari iryo hereza ashaka nkeka ko yaba ari ikigwari kuko umuryango nyarwanda yazawusiga habi bakazamwibukira ku bibi wenda ashobora kuba ari na byiza yakoze kuko nta muntu ukora ibibi gusa ariko ikiba cyubaje mu ibyo byose ni ukugendurira ubuhumwa warabonye umwanya wo kuba wakosora cyangwa wagisha wagishwa waba wagirwa inama z'uko ibintu byakagombye kurangira mu minsi yawe ya nyuma utabona ko fpr iri mu minsi yawe ya nyuma yaba ntabwo ari impumyi ni ukwirengagiza bimwe by’abanyarwanda bavuga ngo ingoma mbi ngo urayisingiza kugira ngo inzizi yoho urayibona si perezida bita indi ndagizi abantu bambaye amapeta ameze kuri hiya abantu bafite PhD hejuru ykbea kugeza umudepite cyangwa ministiri cyangwa senateri ariko akanongeraho wandi ngo wandindagiziwe indindagire nazo tongee tuzibwire ngo ayo mategeko bose bari mu myanya ifata ibyemezo bagombye kuba baravugiraga rubanda abo ibyemezo tukababwira ngo mu minsi iri imbere niikibazo cy'igihe hari icyo amateka cyangwa rubanda ruzabaza da turakoze cyane ntugire nko gushimira mubandi umwe ntushimire n'abadukurikiye bose basaba kandi kutibagirwa kudushyigikira kuko tumaze iminsi dufite ibibazo bya tekinike twaragendeye turasuzuma dusanga twaratewe mu by'ukuri twaratewe n'abariya bantu b'i kigali shayini yacu barayisabota bikomeye cyane cyane ariko hakaba n'ubwo ihagarara abantu bayireba ntibe bakibona cyangwa se ku mantere bashyizeho ntizike inzu zigaragara ndagira ngo mu buryo bwiza bwo kudushyikira n'utivunyiye cyane ni ukugaragaza igikumwe mugakanda hariya hari igikumwe hari shelle yewe hari layike layike ni ukuboko ugikunze ukunze ikiganiro iyo ukunze ikiganiro uburyo bukunze na shelle hakaba n'ahanditse patage ugakandaho ariyo shelle ikiganiro mukagisangiza abandi batashoboye batagize amahirwe yo kukibona ntiragira ngo rwose mbasabe kudufasha muri ubwo buryo ubundi buryo ntituzakenera ko mudufasha tuzabibabwira ariko muri iki gihe ni ibyo twifuza gusa ndetse mukajya mukanda no kuri kariya ka abone hari abone ukahakanda ugakanda no kuriya nzogera kugira ngo ibiganiro nibisohoka ujye uhita ubimiye ibyo ngibyo ubona ntitubikore cyane ariko bigarutseho mu mwanya turi gusoza iki kiganiro ndagira ngo ngire n'icyo mbwira bagenzi bacu bose bafite za sheni za yutube zivuga ku rwanda zivuga ukuri zirengera abaturage zirengera rubanda zirengera amahame y'ukuri twiyemeje twese ko batagomba kuva ku izima ryo gutangaza amakuru no kuvuga ukuri ejo bundi mwari aribonye perezida kagame yagombye kujya kubeshya imbere y'abaturage avuga ko atarazi nk'ako se abaturage biba imbere ya guverinoma n'abadepite bose avuga ko atarazi ngo mu bugarama umuceri abaturage bejeje cyangwa bejeje kuko byatangiye uyu mwaka utangira nyine niho byabaye nitwe ikibazo cyatangiye kugaragara no kumenyekana ariko kubera ko shede zacu cyane cyane shene iri radiyo televiziyo ya arabibi biba ikiganiro ifatanyije na shene ya simbuga depawa ofu turufi n'andi mashene y'abanyarwanda babivuze bafite kibazo cy'umuceri kubona ikibazo kibabaje abaturage bagahinga ntabwo kuza kugura ntibabigure abaturage bakaba bari mu nzara bamerewe nabi kagame byatumye abeshya aravuga ngo yabyumvise kuri interineti kuri shene yutube nyuma twaje kumenya nyine ko yabivanye kuri iriya shene ya rdb twashimiye abanyamakuru bacu babitangaje ntabwo bagira ngo bashimishe kagame bagira gusa ngo barengere abaturage bamburwe ibyabo bahinga bakweza ntibasarure basarure abagomba kubigura ni izina rya sosiyete za ba jeannette kagame ntibaze kubigura n'ibindi byinshi byakurikiyeho bitagira gusa ngo mbere yo gusoza icyo kintu ntivuge aba babeshya ngo muratigiye kuri sheni mu ngo murirwamo kare kare ukuri turavugwa yiba shelle y'utube zitari zifite akamaro bariya basore n'inkumi bafungiye mu rwanda bariya banyamakuru nta binyamakuru byanditse bari bafite kuko gusa kenshi batangarizaga ibitekerezo ku gatangazamakuru ku rwanda ariko bakoresheje ibiciro y'utube rero muyikomereho ari ababivanamo amafaranga ari abatangazamakuru gusa kugira ngo bimenyekane bose nabashima ahasigaye mugire wikendi nziza munsi ku itariki ya cumi na karindwi kwa munani bibiri na makumyabiri na kane ejo ni ku cyumweru yifuje icyumweru cyiza n'iminsi iri imbere yose kandi izabagendekere neza murakoze reka nongerezeho karasiramu mpumve iyo dushyizeho indirimbo ya karasira tuba dutekereza na bagenzi be bose bafunganye muri pirizo iriho bakubitwa bambu uburenganzira bwabo ahubwo uburenganzira bugahabwa bariya yisha abantu buriya bavuga ko yihisha abagore cumi na bangahe ubu niwe ufashwe neza muri pirizo ba bakarasira batewe n'isiti birirwa bakubitwa bafungiwe mu myuga murakoze cyane ni aho utara